NP wiga kangahe? Njyewe? Yego. Njyewe ubwashize mwarimu yanditse note z'Ikinyarwanda, asiga atubwiye ngo niturangiza duhite dukora math, ngo mwarimu yagiye mu mahugurwa. Abarimu bajya bambara itaburiya nziza. Noneho papa yarambwiye ngo nzazane amanota 70, aranambwira ngo ninsiba ngo azankubita. Yemwe, uzi ko njya ku ishuri amaze kuntekera ubugari bw'imyumbati? Papa ni iki? Uzi ko atajya nta nkuko ngo nkukombe? Yewe, aho mama, yemwe, uzi ko niyo batetse inyama sha zose ni inini ibirimo, urumva ayiha mushiki wanjye, noneho oya umwe mukuru, noneho yarangiza, njyewe uzi ibintu ankorera sha? Aragenda akampereza gatoya, noneho kamwe gatoya kagaherereza. Imana we, bajya bavuga ngo abahererezi barateta. Uzi ibintu papa ajya amukorera? Iyo batetse inyama amuhereza igufa arirya umwaka, ariko aba yirahira ko ari njyewe atampaye iroti, nuko ajya anyima. Ahubwo iyo tugiye ku ishuri bandika ku kibaho, uzi ko mwarimu agira ingwa y'umweru? Nakubajije ishuri wigamo. Niga muri rya shuri rimanutse epfo ahantu hatambitse, uzi ko hanasize irangi. Noneho mwarimu yaravuze ngo ikibaho ngo nta kuntu kigifataho ingwa. Yemwe, ibyo.